Reka mbacire umugani mubambuze. Ucururiza za rubanda. Nakubwiye ngo mvira mu mubone warenze, mubone warenze, mubone warenze, nakwica nkaza. Uzaba amafaranga yanjye. Zabase. Ubu ngubu uzaba amafaranga, ntutamu uzabibona. No! Ntabwo abanyitwaraga uko nguko byo kwa sakini, ntabwo ari uko babirya gashaka uzabaze. Ntabwo nje ngomba gushingira muri uriya muryango. Papa, njye narakunze, Ubyumve neza. ibyo wakora byose njye narakunze, Ntabwo ibyo nje nabyemera. yarankunze. Mwamwe jewe nitwa Sakindi, umukire wo ku cyaro, mwe kuja muramenyera mwese jewe. Nsi ngukunze izaryi nkaryama nkitura hasi, umbabariye rero, ni urukundo ndi kugusaba gusa, n'impeta ngiye nayizanye. N'imyaka ufite, njye n'abana na muzehe sinabana nawe. Saki. Ni karibu. Injira. Mwiriwe ari. Eh, umeze gute? Oh, nari ngukumbuye disi. Komera cyane. Ndakomeye. Amakuru se? Ari meza. Tuvayo wicare rero. Wabaye inkumi nirukana nawe muri egisa. Akira agatebe ki cyane. Ubwo nuko wanganye. Icyo naganye gate. Amakuru y'iminsi se? Ni meza. Mwari mumeze neza ariko? Twari tumeze neza. Tumbwira amakuru mashya rero. Eh, amakuru mashya njye mfite, nanjye natsinze. Eh, gate. Uzi ko ari byiza we. Cyane se. Cyane Natsinze. byiza pe. Bampaye MCB ayo njya kwiga. Uziko amafaranga bamaye, uziko amafaranga badutangiye we atari ay'ubusa. Mva bashakishije ubushobozi bwose kugira ngo nanjye nsinde. Sha nanjye nabwiye papa iyo nkuru, sha yishimye pe. Papa nabimubwiye, arangije ahita aja kuri interineti arabibona. None se gate, andi makuru we? Andi makuru numvishije ngo baraporopoje nyine. Hey, nibyo mbese? Nyine gate, wa muhungu nyine nakubwiye twahuye cyagiye turi kumwe, yaramporopoje nyine, yansabye ko namubera umufasha. Kuiki kano kanya? Rwo ingo pe. Ni uko ugiye gushaka si kare. None se gate, nimba mbonye umugabo mwiteshe. Iki kano kanya urangije kugira ngo ubonye umugabo? None se we, wowe wa wundi mwakundanaga twiga, ngo ibyanyu ngo bigeze he? Ego kurasi kari nk'inshuti kunaherutse, ariko mbwanga arankunda nyine ngutse nanguye. None se ubwo ibyanyu bizarangira gute we? Twaratandukanye. Eee, nyine ngewe nuko bimeze, yarampropoje ngo yasabye ko namubera umufasha, ko nyine mu rugo bari kubyanga, sinzi nimba bizakunda. Uri kubyangira iki? Shana nyine namaze kubwira papa ko nagize amanota meza, ndimubwiye numva arabyanze. Cyangwa wenda baba bafite ikibazo mu muryango wabo. Sinamenya pe. Shananga nawe nyine wiki. Sha sinamenya. Sha nyine nanga nawe, ubwo njyewe sinamenya uko nabivuga. Sha nyine kuriya. mva. Umurasi uwo wawe we ego. Sha abahungu b'iki gihe nabo, sha nyine yasabwa ati tubivane mu nzira. Yumvise ngo kwa amanota yasohotse atambwira ngo tubivane mu nzira. Waho ni mbese mwaho twahuye ngiye mu gasante? Yego niwe. Metse igikapu. Sha muraberanye fresh. Wabonye neza gato. Umva, sha, uci. umva, byiza cyane pe. Sha nanga nawe nyine, reka mbe ngiye, naje kukubaza nyine ko bimeze. Sawa nyine, reka ngo yerekeze. Wiki, umva, sinye nanjye ndajya mu rugo nkabivuga rwose, ndabibwira papa. Hey. Ariko marume yarantekesheje we, ukabona yuko nakwirirwa ku ipanu nkabura ikintu ncura. Sha, ngiye kujya ririrwa ku muhanda, nangiye kujya ndaja kugura ingano nkeya, nanjye ngirayo nsaguraho kandi nanjye ngajye. Nta uko wagira ngo asa na budorogora. Doro. Komera cyane nzamu. Jambo jambo. Eh. Umeze bite bro? Ni sawa, ni sawa. Umeze fresh? Eh, meze fresh. Irakomeye. Cyane. Kumaze kubyimba mwa. Maze kubyimba cyane njyewe. Sha mbadeze kwa marume ziri kukuyoboka mwa. Cyane rwose ziri kunyoboka. Umeze neza ariko? Cyane, meze neza. Ni fresh. None se urugiye man? Nari ngiye hano ijya ku gasantire. Kura yikize. Ngiye kugura y'ingano. Nza gutekesha imikati. Uri kuvuga ufite amafaranga noneho? Ndayafite amafaranga. Sha siko marume yakwizeye mwa. Sigaje rwa n'amafaranga kuja kugura intuza y'ingano mwa. Nsigaye ndajya kugura ingano njyewe. Ye? Usifite nkangahe ra? Mfite 10,000. 10 byose? 10? Urafite ku mufuka urabifite? Ndayafite ku mufuka. Reka tuvugute umuti rero. Tugiye kuvuguta umuti. Tugiye kuvuguta iryo 10. Kureka ahantu tuje kuririra kuko n'ubundi naga marume ntacagutwara nuba yarakwizeye ntago tuzabura ukuntu asubizaho. Marume ko muzira ya bosi yanyica. Ntacagutwara. Oya bosi yanyica. Umva nyine. Urabigenza wewe. Uzagenda ucuruza. Kumva nimara gucuruza uzagenda uri kuyashira uri kuyasubiza uri kuyasubiza uri kuyasubizaho. Kugeza igihe bya 10,000 bigize gute? Gabaye 10,000. Gabaye 10,000. Noneho ubu ngubu kugira ngo nusubirayo atakubaza ngo gagiye hehe kumva? Ndi kumva. Wowe utumubwira ngo ingano zagize gute? Zahenze. Kumva ko kandi urukumva umubwira ingano zagize gute? Zabuze nanga zahenze. Kumva? Noneho ya misi nka nk'itatu nanga ine mubwira ati zangana umuntu we wambwiye ngo zazaba yaje yazizanye. Okay. Tayari uhite tuzamaze kwasubiza ntacyo zo ko tuzasubiza. Twigendera. None ubwo muti si ubwo? Nubwo ngubwo umuti. Biri hehe urafite? Ndayafite. Biri hehe? Ngaga hano. Katiri ko guzuyera. Dore ngaga garuzuye dore ngaga. Gahera uretse humura ntusinguze ngo nayajana mwana. Oya ntago wayajana. Humura. Ah garuzuye. Garuzuye. Baye ngabitse siko turi kumwe hari ikibazo? Gabike nta kibazo tugende. Hari ikibazo? Ntaco. Mwese ubu ngubu nta kibazo tugende. Makuru y'imisi? Amakuru ni meza. Akagofero siko niko ari keza mwana. Akagofero nakanje. Akaturebera. Akagofero mwarakize mwana aragukijije mwa. Akira akagofero kawe uri kugenda ari. Niko gati. Ariko se uwo gahora n'amacinye we uzahora mu mirima uri kubagara ntago abandi bana murangije kwigara rimwe bamaze kubona akazi. None sinanjye kukasoni numvise ngo byasohotse reka manze mbagara imboga ndajya kureba ibindi. Wagiye mu gipolisi se? Hazapfa mfite umufanda undi. Nta gipolisi nshoboye. Ntaco. Ari kandi buriya wize neza. Ariko ugiye kuzarangiza nk'intuza. Nese ko bamaye ubuganga nge nzajya Ntaco wenda wajya unamvura ntaco. Musaza we yagiye he? Arambwe ngo agiye ku muhanda. Kandi uriya mwana azabimbwa dore yanze no kwiga. Kate si mwana wanjye. Umusaza wawe dore arananiye. Ako niwe wamworoye. Mwese nabororeye hamwe. Niwe wamufashe. Ntaco ariko sha n'urukumpima se. Zene yahamagare mu mwanya wanjye ibyo mwibariza. Rukamba Bacamura. Allo Kamera Rukamba mu mwanya wanjye. Mumeze mutera? Reka da. Ahubwo wabifoye nicyo nari guhamagarisha. Yego uwo muganga ari gukora umuti. None se wabonye byarakoze? Nicyo nagushakiraga. Nanjye kanze nshaka udufaranga ngeyo. Amperezeho ndashaka ubwirinzi. Ndashaka ubwirinzi sha ntago nshaka kugira ngo umugore wanjye mubure nk'uwa mbere. Yego sha. Nuko nukuri inshuti nziza. Yego sha. Sawa sawa. None se wava muri iyo mirimo urimo kurukona n'amasaha ageze kure? Niko. Karame. Ariko izi voka zanjye kuzishizemo ni inyoni zizimanura murazigurishaga zijya. Ni inyoni zizimanura. Ni inyoni? Izi nyoni, inyoni zaha. Ndaza kuziha ariko. Jya mu tundi turimo nyura hano. Ntabwo nzongera kurira ku masaha nari gushonga. Mujye muyoza karimba isaba y'umuki. Yego. Kandi dore birabyombo byose mujye mubishe hariya mu gikoresho cyabyo na gusa. Ariko nudategura uzi ngo mu rugo rwawe niko ninde uzajya kugira inama. Ujye urategura umenye kuri nyampinga. Ejo bundi nshobora kuzagushingira umuzungu. Ubwo rero nugera ku muzungu ujabiriye gutyo amba mama bambani. Nuko aha binego bya Kajumba none yarapfuye. Uri kumva umeze ute? Ndi kubabara mu maguru. Mu maguru? Yego. Mvire ku mwana. Biri koroha. Biri kugenda, biri kugenda. Biri kugenda. Biri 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 biri. Biri biri bana banje. Yenze jaja umuramuzi jaja biri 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 biri. Rekeraho, rekeraho. Cyangwa, cyangwa. Emu biri satu na tanu kagang. Kwa muganga, kwa muganga. Kwa muganga mwiriwe. Yemwe kwa muganga. Isi. Amahoro. Amahoro. Muga. Amahoro. Isi. Kuramba ibyo bintu. Muga. Umuringo. Uri kugenzwa n'iki? Muga nshaka umuti. Umuti w'ibiki? Nshaka umuti. Umugore wanjye yarapfuye kandi yishwe n'abakurambere. None ngiye kuzana undi mugore, nari nshaka umuti wo kumundindira. Kumukurindira ngo atabiki? Ngo atazapfa nk'umugore wanje. Kumurinda. N'abana nabo kabarinda. Ko ndi kubona utorohewe. Ntabwo byoroshye muga. Ko ndi kubona utorohewe. Ntabwo byoroshye muga. Niyo mpamvu nakuganye. Sisharambura ibyo biganza byawe turebe. Ushaka umuti gwiki? Nshaka umuti wo kundindira umugore ngiye kuzana. Harya ni wewe Sakindi? Ni njye Sakindi. Nakubonye ucinjira. Nakubonye ucinjira. Mwakoze. Maze rero. Fata aka gasatsi uzagahambira ku musatsi w'umugore wawe. Yego. Yego muganga mwakoze. Ngaho zana amafaranga. Zana amafaranga tuguhe umuti. Amafaranga. Hey. Ciraho gatatu. Ciraho gatatu. Yashira. Yego nyakugira Imana u Rwanda. Bavuze ko amafaranga ari make. Zana andi. Nubesha bakuruka buri kuyasigayo ntaho biraba. Shiraha. Zana andi. Shiraha. Kawushikira iyo miti muze wirinde kugira usuhuza mu mayira. Maze Sakindi, uwo mugore wawe ako gasatsi naguhaye ukibuke ugashahambire ku misatsi ye. Urinze abanzi, urinze gutandukana nawe, kandi mukubujije kuzakurwanya ku mitungo yawe. Yego, urakoze muga. Ibyo nibyo nashaka. Ngaho sigendanye. Injira. Oh my love. Ah, Yesu we chérie, ni wowe. Yesu we yambi chérie. Nari ngukumbuye chérie. Sure. Nari ngukumbuye. Meze neza. Wow. Ni karibu ngwino wicare nyine. Mr. Chérie. Meze neza. Icara chérie, akira agatebe. Okay. Yeah, Mr. Chérie. Nari meze neza. Sha mbega urukumbuzi. Nanjye nuko nari mbakumbuye. Ibawe kutampamagaye se. Chérie, amayinite yari yasize. Katurebe. Yakira reba amayinite yashize. Screen kutashyizemo ifoto yanjye se chérie. Nzayishyiramo. Byari se. Nyine nari ndi kubyigaho. Sha iminsi myinshi pe. Ewe iminsi myinshi. Sha ndagukunda kabisa. Ese ujya ubibona? Ego mana cyane nkanjye. Ese chérie, hari ikintu ngiye byuze nshaka kumenya. Nanjye ndabibona. Basi ukora iki nkumbuye? Ngukumbuye mfite fone nyine nkareba. Sure. Yewe. Sha nyine urumva uko biri kose umutima wanjye hari igihe utera nkumva ndagutekereje. Sure. Ni byiza chérie. Sure. Nanjye nuko. Yego. Ya urumva mvuye mu rugo ndi kwirukanka ndavuga nti rero reka ndebe ko nasura chérie wanjye. Yewe. Nkongera nkamukunda ariko ngira ngo mvuye mu rugo ntabwiye mama aho ngiye ariko uko biri kose nawe araza kubikeka. Reka mbwire papa rero aza gusuhuza ntabwo wagenda atakubonye. Waba uretse se papa ntabwo akangaye. Reka akunda abashyitsi. Ndumva nshaka kugumana nawe chérie. Papa akunda abashyitsi. Okay, nta kibazo nakubwira. Papa! Meze neza chérie. Waza ugasuhuza umushyitsi. None se chérie. Ndakumva. Ufite umushyitsi se? Yansuye. Yego. Okay. Ni byiza sha wanjye, ni byiza. Papa reka mbazanire intebe. Komera komera musore. Muraho muraho. Amakuru yawe? Ni meza. Bakomesha? Ndakomeye. Yego. Amakuru y'iwanyu? Amakuru nasanze. Karimo karagwa imyaka igiye kwera. Oya birumvikana. Yego yego. Iwanyu se naho iri kugwa cyane ra? Ya, iwacu imvura iri kugwa. Uretse ko muri iyi minsi n'urubura ruherutse kugwa. Reka reka. Rwica ibishyimbo byarapfuye. Oya ariko sha harya buriya. Yego. Ibishyimbo se hari abagiye batera mbere abandi twebwe dore inaha iwacu iriya niho imishogoro itangiye kuza ariko reka da. Uko biri kose imvura nayo haguye mu rubura rukeya ariko bisa nkaho bigiye gupfa. Handi muratoshye mumeze neza kabisa. Oya birumvikana rega inaha ngaha ntabwo twacyo kwibura ariko kabone nubwo imyaka yabura twebwe nasi ko dutunzwe no kujya ku isoko. Ya natwe nubwo ubucuruzi ifaranga rigacira irindi tukagira ibyo tubona nta kibazo. Ni nk'iwacu. Papa yari ushitse nakubwiraga. Reka reka. Ni wa musore wambwiraga? Yego nuko. Komera komera sha. Yego murakoze. Urakagabo sha. Wakoze gusura mushuti wawe. Mwakoze cyane. Ni karibu hano kwa Parine nta kibazo. Yego. Amatsiko yanjye azashira.